Umwubatsi TV, uwubatse ku rutare Yesu Kristo ntazatembanwa n'imivu y'ibihe bya nyuma. Torero rya Kristo, komera. Iminsi yageze nukuri, iminsi yageze nukuri, torero nimwitegure. Umwami wacu Yesu Kristo ashimwe. Bavandimwe inshuti, ndabasuhuje mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Ndizera ko muri amahoro aho muherereye hariho hose, kandi namwe abari mu bihe wenda bigoye, no kuri ndabifuriza gukomera no gukomeza gutumbira Yesu Kristo, kuko niwe wenyine mutabazi wacu, kandi ngo numufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Amazina n'umuhoza Clement, nongeye kubaha ikaze, ngo haye ikaze mwene data aho uherereye hariho hose mu gihugu icyo ari cyo cyose, haba nijoro, haba ku manywa, haba mu gitondo, ndetse n'amasaha yose agize umunsi. Nzi ko mujya mudukurikirana mwese. Ndabifuriza amahoro aturuka ku mucunguzi wacu, akaba n'umwami wacu, uwo ni Yesu Kristo. Nongereho gushima Imana kuri uyu mwanya, kuko yongeye kumpa aya mahirwe yo kugaruka imbere yanyu kugira ngo twongere dusangire ijambo ryayo. Ni umugisha ukomeye, wenda bamwe batajya baha agaciro cyangwa se batazi ibyawo, ariko ngewe nshima Imana buri gihe iyo nshyizwe ku mutima icyo kuza kubabwira. Mboneraho no kubwira abajya bibaza batari ko se kuki uba ucishijemo iki gihe kingana gutya cyose utavuga. Dore ahangaha ni naho hajya habera amakosa nyine, ugasanga umuntu arakomeza yihatamo icyo ari buvuge ejo n'ejo bundi. Si uko bitaba bihari, biba bihari, ariko nubwo byose tubyemerewe, ariko ibitugirira umumaro si byose. Hari ibyo rero umuntu aba yumva nyine yavuga, hakaba n'ibindi yumva yabaretse, agategereza confirmation y'umwuka w'Imana, kuko iyo ikintu kije ari umutwaro ku mutima urabyumva. Uti rero kuri uyu munsi tugiye kuganira iki? Uyu munsi ndifuza nanjye ko ntaza gufata umwanya muremure, ariko byose Mwuka Wera turi kumwe niwe uza kubigena. Reka mbanze kwanza muhe ikaze, hanyuma ndababwira icyo tugiye kuganiraho kuri uyu munsi, nacyo giteye amatsiko, ariko kandi kitumenyesha igihe aho kigeze, ko Yesu Kristo agiye kugaruka vuba. Mwami Imana yacu, uri uwacu bwite, uri data, uri byose kuba kwiringiye. Urakoze kuko unyemereye kugaruka imbere ya bene data kugira ngo dusangire ijambo ryawe. Ntabwo ari uko ndusha abandi kuvuga, nta nubwo ari uko nsobanukiwe iby'ubwami bwawe cyangwa bwabwira ubuhishe, ahubwo Nyagasani ni uko wantoranyirije uyu murimo, nyemerera nkukore nk'uko wabigambiriye. Hari uwo washatse kubwira, ashobora kuba ari umwe cyangwa ari benshi, njye sinabamenya, ariko wowe urabazi. Ngaho nshishamo ibyo washatse kutubwira, kandi uko mbwira abandi aba ariko nanjye nungukiramo, kuko umwuka wawe azi inzara n'inyota biri mu mitima yacu. Ngaho bana nanjye, urogoye imigambi yose ya Satani n'imyuka mibi yose, ureke ijambo ryawe riture mu mitima yacu, bidushoboze guca muri iyi nzira irimo inzitane nyinshi. Urakoze kuko uri kumwe natwe, byose bibereho kukubahisha, mu izina ry'umwami n'umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Amadini yayobeje benshi, abigisha kwigwizaho ibyo mu isi, abashumba bamiraguye intama, abahanuzi nabo babeshyera Imana, abubahaga Uwiteka nibo bari gutukisha izina rye. Iyi si dore yigwirije abigisha bahuje n'irari ryayo, abubahaga Uwiteka nibo bari gutukisha izina rye. Iyi si dore yigwirije abigisha bahuje n'irari ryayo. None se ko ibyahanuwe biri ku musozo, iki gihugije itorero? None se ko ibyahanuwe biri ku musozo, iki gihugije itorero? None ko ibimenyetso bigaragaza kugaruka kwa Yesu byose biri. Reka nongere rero mbaha ikaze bavandimwe inshuti. Hari haciye iminsi nanone, ariko nshimye Imana kuko nyine yabonye ku munsi ari uyu nguyu kugira ngo twongere tuganire ijambo ryayo. Uyu munsi rero ikintu ngiye kubaganirizaho ni ikintu kimaze iminsi gicaracara hirya no hino mu makuru. Ntabwo ari iminsi myinshi, ariko ngiye mbibonye vuba, mpita numva mpamanyije n'umwuka w'Imana mu mutima wanjye, kuko iki kintu nkwiye kukivugaho, kuko ni ikintu kiri interesa cyane. Icyo kintu rero ni ikihe? Ni inkuru nk'uko muyibona, ni inkuru ivuga ku magambo umukire cyangwa se umuherwe Bill Gates aherutse gutangaza
ku bijyanye na smartphones. Nk'uko mubona iyi title iravuga yuko umuherwe, ubwo ndabivuga mu magambo make, umuherwe Bill Gates yatangaje yuko iherezo rya smartphones cyangwa se telefoni z'ikoranabuhanga dusigaye dufite izo benshi bita touch, ariko iyo telefone yitwa smart nuko iba ifite ubwenge. Uyu muherwe rero yavuze yuko izi telefone z'inyaryenge tugendana amaherezo yazo ari bugufi cyane, ndetse kandi ngo zikazasimburwa n'ikindi kintu gitangaje. Icyo kintu rero gitangaje ni iki? Ni tatouage cyangwa se bya bishushanyo abantu bishushanya ku mibiri yabo bitewe na message wenda bashaka gutanga, cyangwa se bitewe n'ibishushanyo bakunda, ariko akenshi tubibonana abantu b'abapagani batazi Imana. Iyo tatouage rero ngo ni yitwa electronic tattoo, ikaba rero izabikoze mu buryo bw'ikoranabuhanga, kandi noneho ikaba izajya ibasha gushoboza umuntu gukominikana n'abandi, ariko noneho ntibihagarariraho, ikabasha no gutanga amakuru ari mu mubiri w'umuntu. Iyo electronic tattoo rero ikaba ngo izajya ibasha guhuza umuntu n'abandi, ka kazi kose cyangwa se ya mirimo telefone yajyaga ikora, noneho iyo tattoo niyo izajya iyikora bidasabye ko umuntu agendana nyine iriya telefone. Kandi noneho ngo ntibigarukiraho, ahubwo iyo tattoo ikajya itanga n'amakuru yo mu mubiri, niba hari ahantu utiyumva neza, niba hari uburwayi wiyumvamo, niba hari umunaniro n'ibindi byinshi. Ibyo ngo bikazafasha nyine mu bijyanye n'ubuvuzi, ariko n'itumanaho n'irindi koranabuhanga ryose twari tuzi mu matelefone yatugendana bikimukira hehe? Mu mubiri. Reka nongere mbibutse yuko indangamuntu y'ikoranabuhanga tumaze igihe tuvugaho, nayo bavuga ko ubishaka wajya uyitwara muri telefone. Ngira ngo ibyo ngibyo twabivuze inshuro nyinshi. Birashoboka ko wayitwara nk'agakarita, cyangwa ukayitwara muri telefone, cyangwa se muri computer, n'ahandi mu kindi gikoresho cyose cy'ikoranabuhanga, ariko cyane cyane telefone kuko niyo umuntu agendana buri munsi. Urumva rero niba na telefone bigiye kuba ngombwa yuko ijya mu mubiri, ibyo biranahuza na bya bindi twamaze igihe tuvuga yuko ibi bintu byose mubona bigize ubuzima bwa muntu by'ibanze bidufasha kubaho kuri iyi si, bizarangira byose byinjijwe mu mubiri. Ibitabasha kwinjira mu mubiri uzajya ujya kubigeraho ari uko wabanje kwerekana ikiri mu mubiri wawe. Aha hantu muhitondere cyane. Reka nsubiremo neza, hari umuntu utumvise. Ibintu bigize ubuzima bwacu bwa buri munsi, wenda reka mvugemo bike. Ahangaha naguha nk'urugero: ibyangombwa, ibituranga, imitungo dufite n'ibindi, amafaranga. Aya ngaya ngira ngo murabizi yuko kuri iyi si ariyo adufasha kubaho muri byinshi. Icya gatatu ni itumanaho. Kubaho ni ukubana, ni ukuganira, ni uguhamagarana, ni ukubwirana mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ubu ngubu umuntu asigaye avugana n'uri kure, hakiyongeraho n'imfunguzo. Ibyo nabyo turabikenera mu buzima bwa buri munsi, n'ibindi ntavuze. Ibyo byose turaza kureba mu ncamake uburyo byatangiye ari ibintu binini, ariko byose biri kugenda bihinduka utuntu dutoya uko iminsi igenda yicuma, kandi amaherezo yabyo byose ni uko bizarangira byinjiye mu mubiri w'umuntu. Umuntu akajya agenda afite ibintu byose, ari nako kwa kwibona kwa Satani nyine kuzaba kwishyize ku mugaragaro, kuko Satani ashaka gusimbura Imana nyine, akerekana yuko ashobora byose nyamara ntabwo ashobora byose. Ni muri ubwo buryo rero ibyifuzo bye azagenda bizana mu bantu. Yanahereye kera agenda bizana mu bantu, abamwemereye, akagenda bashyiramo ibyo bitekerezo byo kwigereranya n'Imana, kwerekana ko ushobora byose. Ubu ngubu umuntu asigaye azenguruka isi yiyicariye mu rugo, ufite agatelefone kawe, ushaka kureba muri Amerika ibyahabereye, ushaka kujya Sydney, ushaka kujya aho ariho hose. Ubu ngubu ufite telefone ipfa kuba irimo connection, watembera isi yose. Urumva ako ni akantu keza, ariko mu by'ukuri hihishemo undi mugambi, kuko Satani ntabwo ari umuhubutsi, ntabwo asaza. Amaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi tutabara, tutanazi, tutazanamenya ahari, ntawe ubizi. Urumva ibintu bye rero bitwara gake kandi akitonda, ku buryo ashobora kuba yaratangiye ikintu mu myaka wenda reka tuvuge 1000 ishize, akagenda agikurikirana etape par etape kuzageza kigeze ku musozo yifuza. Nubwo imigambi ye iteka Imana yirogoya, ntijya yuzura 100%. Haleluya. Rero muri make navugaga nti ibi bintu byose biri kugenda bikusanywa kugira ngo bihindurwe bito, byinjizwe mu mubiri w'umuntu, ariho bizanahura n'ijambo tugiye gusoma cyangwa se musanzwe munazi ryo mu byahishuwe ibice 13 umurongo wa 16 n'uwa 17, ariko ushatse wanatangira ugasoma byose. Ariko noneho ngiye ntabwo ari uwo murongo ndi busome, ahubwo tugiye gusoma
umurongo uri mu gitabo cy'ibyahishuwe ibice 14 turasoma duhereye ku murongo wa 9 tugere ku wa 12. Haravuga ngo marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa mu kiganza, uwo ni uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana yiteguwe idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama. Umwotsi wo kubabazwa kwabo ucumba iteka ryose, ntibaruhuka ku manywa na nijoro. Abaramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. Aho niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu Kristo. Amen. Kuri iri jambo rya nyuma dusorejeho, ngira ngo rinahaye igisubizo nyine abantu bajya bibaza bati ese ibi bintu by'ikimenyetso n'ibiki bizaza itorero rikiri mu isi? Yego, hari parti itorero rigomba kuzabona ku bijyanye n'ikimenyetso. Ubwo binyuranye n'abandi bajya bavuga bati itorero rizaba ryaragiye, iby'ikimenyetso bizaza nta torero rikiri mu isi. Ariko uyu murongo uzawusome neza uzabyumva. Umurongo wa 12 uravuga ngo aha niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Urumva rero abo bantu abera bitondera amategeko y'Imana ntabwo baba bagisigaye mu isi kandi itorero ryaramaze kugenda. Bivuze ko rero rigomba kuba rihari, iby'ikimenyetso bizabaho nabo bahari. Icyakora wenda bashobora kuba batazasozanya nabyo, bazagenda mbere y'uko Yesu Kristo aza gukuraho ubwami bwa Antikristo. Si icyo ngicyo nashakaga kuvugaho. Mwiyumviye yuko ijambo ry'Imana rivuga igihano kizahabwa abantu bazemera kuramya, abazemera izina ry'inyamaswa cyangwa se ikimenyetso cyayo. Abo bazaba baciriweho iteka, nta mbabazi zindi zizaba ziriho kuri bo. Bazaba babikiwe kunywa kuri ya nzoga ariyo mujinya w'Imana idafunguje amazi. Murumva neza rero yuko ahangaha nta mikino irimo. Ibi bintu ni ukubyitondera bene data. Reka tugaruke kuri ya nkuru rero ya Bill Gates iri kugenda ica ibintu hirya no hino. Abantu bari kwibaza bati noneho se iki ni cya kimenyetso kije? Nabonye amakuru hirya no hino ku bitangazamakuru bitandukanye ndetse harimo n'ibikomeye. Mbona utuvideo abantu bagiye bakora bibaza bati iki ni cya kimenyetso bavuze, ese biteye bite? Mu by'ukuri abantu bafite impungenge kandi abenshi harimo n'abapagani nyine. Ibi ngibi bikaba biri kuba rero kugira ngo hasohore rya jambo rivuga ngo abantu bazagushwa igihumure no kumva ibigiye kuba. Tuvuga ibi mwene data ntuze kugushwa igihumure n'ibintu uri bwumve, kuko ni realite y'ubu buzima. Tugomba kubimenya tukamenya amakuru, ariko twebwe abari muri Kristo Yesu muhumure, nta teka tuzacirwaho. Ibi byose tuzabyumva, amatwi yacu Imana yarayarangaje nyine ngo tujye twumva, ariko dutoranyemo bidufitiye akamaro kuko byose turabyemerewe, ariko ibitugirira umumaro ni bike. Nuko ayo makuru rero abantu bakomeje kugenda bayahererekanya bibaza bati ubu noneho ibintu bijyanye na privacy bigiye kurangira, kuko ubwo uri kumva niba telefone umuntu yigirira giye akayigengaho nubwo wenda atari 100%, ariko noneho niba igiye guhindurwa tatu ire electronique. Abatazi tatuwaje ni bya bishushanyo abantu bishushanya ku mubiri, ariko icyo cyo kizaba gitandukanye n'ibindi kuko kizaba kiri electronique cyangwa se gikoze mu buryo bw'ikoranabuhanga. Sinzi ubwo niba kizaba gifite n'udutara twaka ntumbaze, gusa icyo nzi cyo kizaba kiri mu mubiri. Ego, ubwo ntumbaze ukuntu uzajya ugikoresha, ibyo sinanabijyamo, abakora mu ikoranabuhanga bazabisobanura kundusha. Njye ndi kwivugira ibi bintu byo gushyira ibintu byose mu mubiri. Uyu mugabo rero ngo Bill Gates usanzwe azwiho kuvuga ibintu abantu bakabigira imikino, hashira iminsi ukajya ukabona bya bindi yavuze birabaye. Abantu batinya mara ibi bintu yari yarabivuze, abandi bati n'ubundi ni ubipanga ni ubitegura ni umukire ku isi, abayicaranye cyangwa se abayicaye mu manama aho bitegurirwa. Ibyo nabyo rwose nta wabura kubivuga kuko Bill Gates ari mu bintu byinshi. Reka nze mu kanya ndakubwira igisa na predictions uyu mugabo yagiye agira cyangwa se avuga. Ni ukuvuga ibintu bimeze nk'ubuhanuzi cyangwa se kureba hazaza, akavuga ibintu byenda kuba mu minsi mike ukabona birabaye. Bamwe bakavuga bati ababizi, abandi bakavuga bati n'ubundi nawe akorana n'imyuka y'umwijima.
ibi byose baba bamubwiye ngo ugenda ubivuge ubiteguza abantu. Byashoboka ko wenda bo mu dutsiko tuyobora iyi si baba bamubwiye bati genda ubivuge turebe reaction abantu bazagira, nitubizana uburyo bazabyakira. Ibyo byose nabyo birashoboka kuko mu bantu bazi gupanga imishinga neza ntabwo uhubukana umushinga ngo uhite uwukubita hariya ushorema yawe yose utarabanza gukora test ngo urebe icyo bita imbanziriza mushinga, kugira ngo urebe nyine niba uwo mushinga uzaba successful, niba uzakunda, niba uzakoreka neza. Mbese ni nk'agashinga kawubanziriza kugira ngo urebe niba koko nuzana umushinga nyirizina uzakora. Iyo rero batangiye kuza batubwira ibi bintu, byanze bikunze haba hari ikintu kiri gutegurwa. Ntago umukire nk'uyu wubashywe ku isi, reka mbivuge ntyo, ufite amafaranga n'ubushobozi bw'ibifatika ashobora kuza guta umwanya avuga ibintu nk'ibi. Oya, mu bantu bata igihe burya uzasanga muri aba baherwe n'abari abantu b'abastari, ijambo kurindi avuga riba rifite icyo rivuze. Mujye mubyitondera rero, ubibika ahantu, sinkubwiye ngo ubyizereremo, ahubwo ubibika ahantu nk'uwigeze kubyumva. Hari ubwo byazakubera kimwe mu bimenyetso by'ibyahanuwe biri kugenda bihishurwa cyangwa se bisohora. Uyu mugabo rero yaravuze ati telefone izi z'ikoranabuhanga cyangwa se smartphones zigiye kurangiza manda yazo cyangwa se zigiye kurangira. Akaba yaravuze yuko rero vuba cyane bidatinze smartphones zizagira iherezo, ngo ndetse zigasimburwa n'indi teknoloji igezweho. Ati rwose mwibagirwe ibintu byo kugendana ikintu cy'igitelefone mu ntoki, kuko izi telefone mufite zizasimburwa na electronic tattoos cyangwa se ibishushanyo by'ikoranabuhanga ku mibiri y'abantu. Bikaba ari byo rero abantu bazajya bagendana bose. Nk'uko nari maze kubibabwira, ngira ngo wenda dutanze n'urugero ku ndangamuntu. Indangamuntu kera mu Rwanda numvise ko indangamuntu bayitaga ngo ni ibuku. Yatangiye ari ibuku, byazanywe nyine n'abazungu b'abakoloni, hanyuma bakagenda baha abantu nyine ibibaranga. Sinzi ubundi abanyarwanda ba kera hataraza umwaduko w'abazungu ko bagiraga ibibaranga. Oya, icyarangaga umuntu nyine yari we ubwe, ku buryo umubona ukavuga utuye n'uyu nyine, nta bindi ngo by'ibipapuro cyangwa se ibiki. Reka da, indangamuntu zazanywe nyine n'abo bazungu. Mu Rwanda ngo iya mbere yabanje yitwaga ibuku, kari nk'agatabo. Urumva ukuntu kari kameze, kari nk'agatabo. Sinzi niba karagiraga n'ifoto, ntabwo nakabonye, njye nduwejo bundi. Nuko ibuku yaje gusimburwa n'indangamuntu y'igipapuro, ngira ngo abenshi twaranayitunze. Indangamuntu yabaga iriho ifoto iteyemo agrafeze, ifoto bakanayikubitaho kashe, nuko bakandikaho runaka amazina yawe, hari naho bashyiragamo ngo ubwoko, nuko hasi bakandikamo amazina y'ababyeyi bawe, hirya iburyo hakaba hari tableau wandikamo amazina y'abana bawe, ariko hariho naho wavukiye n'ibindi. Iyo rero yaje gusimburwa nanone n'agakarita, indangamuntu y'agakarita, ngira ngo ni nazo dufite ubu ngubu. Iyo nayo iri gusimburwa n'indangamuntu idafatika yo muri telefone. Uri kumva aho byahereye ku gatabo, ubu noneho tugeze ku ndangamuntu idafatika yo muri telefone. Nubwo idafatika ariko ababasha kuyireba nyine barayireba bakayibona, wanabishaka bakayiguprintingira ukayigendana ari agakarita. Noneho iyo nayo izasimburwa nuko izajya mu mubiri, si kera kandi. Urundi rugero, amafaranga kera nta mafaranga yabagaho, abantu baguranaga ibicuruzwa. Niba nzanye igitebo cy'imineke, wowe uzanye igitebo cy'amapera, tukagurana mu buryo bungana, ukagenda wishimye nanjye nkagenda nishimye. Niba warejeje amasaka, njye nejeje ibigori, wazanaga icyo ufite tugahurira ku isoko naho abantu baguranira nyine ibicuruzwa. Ubundi n'iki isoko risobanura, ni lieu aho umucuruzi n'umuguzi bahurira, aho ngaho hahita hitwa isoko. Nuko tukagurana, ukajyana igitebo cyanjye nanjye nkajyana icyawe, cyangwa se tugacuranura nyine tukagurana ibirimo imbere. Ibyo rero byaje gusimburwa n'amabuye y'agaciro. Ku bazi histoire y'amafaranga nyine ukuntu byagiye bitangira, abantu bakagurana ibicuruzwa n'amabuye y'agaciro. Icyo gihe yakoreshwaga ni zahabu ndetse n'ariya yitwa argent, ngira ngo harimo na cuivre ahari cyangwa se umuringa. Urumva ibyo byaje gusimburwa noneho nuko ya mabuye y'agaciro bagenda bayacuramo utuntu tw'utwuma dufite forme runaka, bakaduha forme runaka, bakatugenera agaciro, bakavuga bati nuzana umufuka w'ibijumba ndaguha utu twuma wenda 20. Mu Rwanda habaga ibintu byitwaga imiya, ari nazo usanga muri Bibiliya bavuga ngo ni impiya, bikomoka ku ijambo rupi. Rupi ni faranga ngira ngo rikoreshwa mu Buhinde. Nuko
ugasanga abantu bafite impiya nyinshi cyane. Iyo byabaga ari rumwe bavugaga urumiya. Ubwo hari na benshi batari bazi nyine ijambo impiya aho rituruka muri Bibiliya naho ngaho. Nuko byagiye rero bikora evolution, impiya zigenda zisimburwa n'ibiceri, noneho haza inoti. Ngira ngo mwagiye mureba mu mafilime ya kera, ndetse niyo usomye mu mateka yo mu bihe bya Yesu Kristo, ubona ko Yuda Iskariyoti, bakuru n'abafarisayo, muribuka yuko bahaye Yuda ibiceri kugira ngo agambanire Yesu. Kari akantu k'agahago karimo ibiceri 30 harya, sinibuka ukuntu babyita, ngo niba ari amakuta niba ari iki. Urumva hari ibiceri. Rero byageragaho umuntu ajya kugura ikintu gihenze cyane akajyana nk'umufuka w'ibiceri kandi wabaga uremereye. Noneho baricara nyine baravuga bati, reka noneho ibi biceri tubivunje mu noti zo zitaremereye. Noneho bagakora inoti wenda ivunjamo ibiceri byinshi, ukazana ibyo biceri byinshi bakaguhereza inoti inganya agaciro n'ibyo biceri. Nuko inoti zagiye zaduka gutyo gutyo. Ubu ngubu inoti n'ibiceri nibyo byakoreshwaga, ariko nabyo nk'uko mubizi biri kugenda bicika. Haje ifaranga ritagaragara ryo muri telefone, mobile money, haza amasheke n'ubundi buryo bwose bwo kwishyurana butarimo amafaranga ya cash yo guhererekanya. Ibyo byose ni evolution yagiye iza, ariko urabona ko bigenda biba bito bito bito. Ubu noneho ifaranga, ejo bundi nibwo Beneri yatangaje yuko haje CBDC yatangiye kugeragezwa mu Rwanda. Iriya CBDC ni izamira amafaranga yose muzi y'amanyarwanda, izayamira nta nubwo ari kera, ku buryo tuzasigara tuvuga mu mateka tuti dore inoti zigeze kubaho n'ibiceri, dore ubu ngubu ntitukibikoresha. Nta muntu ugira amafaranga mu ntoki, amafaranga asigaye ari nk'amatokeni yo muri telefone, amanota asigaye ari amanota yo muri telefone gusa. Ibyo nabyo bizagenda bijyehe mu mubiri. Niyo mpamvu nta muntu uzemererwa kugura cyangwa kugurisha adakoresha ubwo buryo. Reka ne kuvuga adafite icyo kimenyetso, oya, adakoresha ubwo buryo. Ni systeme rero ziri kugenda zihindagurika, kandi izo zose zigenda ziganisha hehe? Kugusohoza ibyahanuwe byose. Nyamukuru yihishe inyuma y'ibi byose ni control. Kuko Satani ubundi kugira ngo agwishe abantu mu cyaha, batere kwanga Imana no gukora ibyo Imana yanga bazarimbuke, nuko abashukashuka. Satani ntiyagutwaza agahato utabishaka, ntabwo yagutwaza agahato, ahubwo aragutereta, akakoshya, akagutega udutego, akagenda afunga utuyira. Ntabwo azanga gushikanuze nk'impyisi. Njya numva ngo impyisi niyo iza igashikanuza ikiruka. Satani ntabwo yagushikanuza, kuko Satani bisaba ko umwemerera. Iyo umukinguriye arinjira, ariko iyo udakinguye ahera hanze agakomeza kugushuka, akagutegera mu bwana, ukamwangira akagutegera mu busore, ukamwangira akagutegera mu busaza. Ntabwo ajya arekeraho. Ijambo ry'Imana riravuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Azaguhunga uwo munsi, ariko azagaruka, kuko na Yesu Kristo yamutsindiye mu butayu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo cyagiye amaze kumutsinda, ngo yamuteze ikindi gihe. Icyo gihe hari ku musaraba, ariko nawe yarahamukubitiye, ndetse ngo arazuka, azuka urupfu rutsinze. Imana ishimwe cyane. Bene data, narindi kubabwira ukuntu ibintu biri kugenda biba bito bito, kandi byose nyine bigenda byinjizwa mu mubiri. Ikindi nabahaho urugero, itumanaho. Ngira ngo itumanaho uhereye kera nabyo n'amateka maremare. Ubu ngubu itumanaho rigeze ku rwego ukoresha utuntu dutoya. Mbahaye n'urugero rwa hafi. Urebye telefone zatangiye, tutangira kubona telefone mobile, cyangwa se reka tunahere wenda kuri telefone ziri fixe. Urabona ko cyari ikintu kinini, ntiwakigendana. Haza telefone mobile, nazo byabaga ari ibintu binini cyane. Abibuka za Motorola murazibuka ukuntu zanganaga, zifite ikiantene, kandi wabonaga ari ibintu bigezweho rwose. Wabonaga umuntu ugifite ari umuntu w'umu VIP cyane. Ubu ngubu ibyo ntibikigezweho. Haje udutelefone dutoya cyane, kugeza ubwo telefone zaje zijya no mu masaha. Hari amashusho mwakomeje kugenda mubona ajyanye n'izo evolution ndi kubabwira. Ikindi ni ibijyanye n'imfunguzo. Imfunguzo nazo zagiye zigera evolution. Murabyibuka ibifunguzo bya kera ukuntu byari bimeze, zagiye zihindagurika kugeza ubwo imfunguzo ubu ngubu bitagisaba kuzigendana ku ipogisi. Wasangaga umusore wa kera cyangwa se umugabo afite agaporte clé yakubise hariya ku ipogisi ya sentire. Pogisi ni twa tuntu badodera ku mapantaro nyine, turiya winjizamo umukandara. Ugasanga umuntu yakubiseho ibifunguzo nka 20 bigenda bijegera. Ariko ubu ngubu kubonana umuntu ibifunguzo rwose usigaye ubona bisa nabi. Ibyo byose rero byagiye bihindagurika, utuntu tugenda tuba dutoya, kugeza ubwo
mu bihugu byateye imbere, ngira ngo wenda no mu Rwanda byarahageze, aho uba wifitiye agakarita k'urufunguzo. Abatabizi ibyo nabyo bibaho. Hari noneho n'abafunguza microchip ziri mu kiganza cyabo, agenda agatunga ikiganza ku modoka akayinjiramo akayatsa, agenda agatunga ukuboko ku rugi cyangwa se kuri serire y'umuryango, sirendre, urugi rukifungura. Ibyo byose ni iterambere, ariko byose urumva bigenda bigana he? Mu mubiri w'umuntu, bizageraho umuntu nyine yitwe ko ari nk'aho ashoboye byose. Ibintu byose usigaye bikoresha umubiri wawe gusa kuko bikurimo. Ushaka gukoresha internet, ushaka guhamagarana, ushaka communication iyo ari yo yose mu ishuri, ibiki byose mbese usa nkaho uri robo, kandi ubundi ni nayo target, no guhindura umuntu mi homme mi robo. Icyo mu ijambo rimwe bajya bita cyborg. Cyborg ni umuntu ariko uba wongerewe ubushobozi, baramushyizemo ibyuma by'ikoranabuhanga. Igice kimwe uri igikoresho cy'ikoranabuhanga, ikindi uri umuntu nyine w'inyama n'amaraso. Nguko rero uko abantu bagiye kuzarimbuka bashaka kwisanisha n'Imana kubwo kwemera Satani akabayobora muri uwo mugambi, ariko abazi Imana yabo bazakomera. Ntabwo ndibuze gutinda cyane rero. Wakwibaza uti kubera iki twakwizera ko ibi bintu Bill Gates yavuze byaba ari ukuri? Reka mbabwire ko uyu Bill Gates ntabwo ari ubwa mbere avuze ibintu hashira igihe gitoya bikaba, nkuko nagiye mbibabwira. Reka nkubwire izindi predictions yagiye avuga cyangwa se ibintu yagiye atangaza hanyuma hashira igihe gitoya bikaba. Icya mbere, Bill Gates yigeze kuvuga mu mwaka wa 2015, yigeze kuvuga yuko ngo isi izahura n'icyorezo cyanduza cyane kurusha intwaro za kirimbuzi. Icyo rero ngira ngo mwese murakibuka, hashize imyaka itagera kuri 5 COVID biradutse. Bill Gates mbere yuko iyo COVID iza muri 2017 bishyira 2018, yasabye isi gutegura uburyo bwo gukora inkingo mu gihe cyihuse, atanga amafaranga akayabo mu kigo cyitwa CEPI kugira ngo bihutishe ibijyanye n'ikoranabuhanga ryo gukora inkingo vuba vuba. Ubundi nk'uko mubizi, urukingo ruratinda cyane kurukora no kurwemeza ngo rube rwajya ku isoko cyangwa se rutangire gukoreshwa mu bantu, kuko bisaba igihe kinini cyo kurusuzuma ngo barebe niba rwujuje ubuziranenge cyangwa se wenda rufite ingaruka zitari nyinshi cyane. Bishobora gufata imyaka 10, 20, 30 ndetse na 40 kurenza bategereje kwemeza yuko urwo rukingo rwakoreshwa, kuko baba bashaka kureba abo barugeragerejeho niba koko byaratanze umusaruro cyangwa se niba nta zindi side effects, no kuvuga izindi ngaruka zishobora kuboneka mu gihe cya vuba cyangwa se igitinze, kugira ngo babone kwemeza yuko urwo rukingo noneho rwatangira gukoreshwa. Uyu Bill Gates we rero yatanze inama, aravuga ati mukore inkingo mu buryo bwihuse. Niyo mpamvu twajyaga tukumva hadutse urukingo rwa AstraZeneca, hadutse Moderna, Pfizer nayo yahageze, hadutse n'izindi zazindi zose mwagiye mwumva bazikoze mu gihe gito, baraza bazitikura abantu koko. Ariko muzaba mumbwira mu myaka 5 iri imbere, ndetse n'ubu ngubu hari ibimenyetso biri kugaragaza icyo ziri gukora abantu. Ikindi kintu uyu mugabo yavuze yuko mudasobwa bizagera igihe zikajya ku meza ya buri muntu. No kuvuga abantu hafi ya bose bagatunga mudasobwa, haba ku kazi ndetse no mu ngo zabo. Ibyo yabivuze mu mwaka wa 1976 ndetse no muri 80 arabivuga rwose. Icyo gihe uyu mugabo nibwo yari ari kwadukana ibintu bya Microsoft, rwose ari gutera imbere cyane. Uyu Gates rero ngo yakunze kuvuga ko mu myaka iri imbere, muri icyo gihe yavugaga yuko mu myaka iri imbere abantu bazatunga computer. None mwitegereze ubu ngubu usanga muri buri rugo rw'abantu, navuga nti wenda bageze mu ishuri cyangwa se tujya tuvuga ngo bajijutse, baba bifitiye agakompyuta. Ugasanga umugabo afite aka laptop, umugore hari n'ababa baraziguriye abana, dore ko no ku mashuri basigaye banatanga amakompyuta. Rero nta washidikanya yuko ibi ngibi byagezweho. Ikindi cya kane yaravuze ati internet izaba ngombwa ku bantu bose. Ngira ngo ibyo murabibona ko ubuzima bwacu bwa buri munsi dusigaye tuba dukeneye internet cyane. Urumva rero internet yinjiye mu buzima bwacu ku buryo internet ibuze hari imirimo ihagarara. Ntiwajya kuri banki ngo ubikuze, hari imirimo myinshi yakwangirika internet ibaye itari gukora. Ikindi cya 5, Bill Gates yaravuze ati video calls ndetse na remote work ngo bizagwira. Ibi yabivuze mu 1990, aho yavugaga yuko mu gihe kizaza abantu ngo bazagera ubwo bazajya bakora inama batari kumwe. Muri iyo myaka uwabyumvise nkeka yuko yavuze ati uyu muntu yasaze.
ibi bintu ntibishoboka, gute se twakorana inama tutari kumwe? Ariko aho bigeze ubu ni ibintu byoroshye kandi bimaze kumenyerwa. Abantu basigaye bakorana inama bari mu bihugu bitandukanye, amateraniro menshi ahabera ku Zoom, abera kuri free conference call n'ibindi. Ngira ngo ibyo ngibyo ntibikiri inzozi, ni ibintu bisanzwe tumenyereye. Ibyo rero nabyo biri mu byavuzwe na Gates kandi byarabaye. Icya gatandatu yaravuze ati hazabaho digital payments cyangwa se cashless society, ku buryo abantu bazarekeraho kugendana amafaranga mu ntoki, ahubwo bakishyurana hakoreshejwe ikoranabuhanga. Ibi yabivuze hagati ya 2015 na 2017. Iyi cashless society yari itaratera imbere, ariko ubu ngubu niko biri. Nanjye rwose nshobora kumara amezi n'amezi menshi ntarafata igiceri mu ntoki, nkoresha telefone gusa. Urumva cashless society twamaze kuyinjiramo, tuyirimo, nubwo wenda itaragerwaho ku buryo bw'100%, ariko byose niho biri kugenda byerekeza. Icya karindwi yavuze yuko hazabaho climate change cyangwa se impinduka y'ibijyanye n'ikirere. Ibyo bikazateza ingaruka nyinshi ku isi. Ibyo ngibyo mwirirwa mubibona, imitingito iteye ubwoba, imiyaga izikangiza ibintu byinshi cyane, ikica abantu, imyuzure, tsunami n'ibindi byinshi byakajije umurego muri ibi bihe turimo. Ikindi yavuze noneho nacyo gitangaje, yavuze ko AI ndetse na robotics bizafata indi ntera mu myaka izaza, ku buryo abantu bazaba batunze amarobo iwabo mu ngo. Uyu Gates niko yavuze ko artificial intelligence izaba umufasha mushya ukomeye cyane kurusha computer ngo cyangwa se internet, ariko ngo anaburira abantu ku bijyanye n'ingaruka ibi bintu bizazanira isi. Ibyo byose ni ibintu yagiye avuga kandi tubirimo, tubyicayemo. Bikaba rero ibi byose bishobora gushingirwaho bavuga bati kuko hari ibyo yavuze bikaba, wenda hari n'ibindi yagiye avuga ntibibe, ariko n'ubundi bikaba byitezwe ko bizaba kuko hari bitaraba, ariko abantu bari kugenda babona ko ariho bishyira, bakavuga bati rero birashoboka ko no kuba izi telefone azivuzeho ari byo bigiye guhita bikurikira. Kandi natwe twitegereje koko, niyo abantu batangiye korohereza abantu, amareta atangiye korohereza abantu ababwira ati rwose ibintu byo kugendana amakarita, ibintu byo kugendana imfunguzo, ibyo bintu ntibikigezweho, ahubwo reka bijye mu ikoranabuhanga aho bitazajya bitakara. Urumva ngo kandi nyine byorohereze abashaka amakuru kujya bahita bayabona bitabagoye. Urumva rero na telefone irameneka, telefone iratakara, telefone barayikwiba, telefone yitura mu mazi, ibintu byose wari ufite bigahita bibura. Urumva iyo nayo ni impungenge, ku buryo bazanye icyo kintu cyo kuvuga ngo noneho reka ijye mu mubiri. Abakire babisamira hejuru, abategetsi n'abandi bavuga ari kijyana bakabisamira hejuru. Urabizi twebwe abo hasi duhita tuyoboka. N'ibindi byose byagiye biza batatugishije inama, bo bakabikunda nuko bakabitwempoza, kubera ko bahita badushyira muri condition nyine ituma turi bubikoreshe byanze bikunze nta yandi mahitamo. Niyo mpamvu bazanye ama smartphones. Ejo bundi ukajya kumva leta ngo yagiye mu bahinzi bahantu mwoka byaramwe no gufatisha rezo no kubona aho comeka telefone ari ikibazo, ariko ngo babashyiriye smartphones. Ukibaza uriya mukecuru utazi no gusoma no kwandika, wajyaga ajya guhamagara akakora urugendo nabwo ku muntu bazi ufite agatelefone nako k'amatushe, akamubwira ati mwana wanjye mpamagarira runaka, nimero ye dore bayinyandikiye kuri aka gapapuro, sibyo? Bakamushyira telefone monsheri ya smartphone. Urumva nyine ibintu byemejwe n'abo hejuru bayoboye iyi si y'umwijima, baza babitwempoza, kandi ibyo byose no kugira ngo nyine babashe kutugiraho ububasha, bityo Satani abona uko afunga izindi nzira twajyaga tunyuramo, Imana yatunyurijemo biri naturel, inzira twajyaga tubonamo ibyo kurya wenda twihingiye. Ibintu byose bagenda babikusanya babishyira mu ikoranabuhanga kugira ngo batugotagote, bityo bizorohe cyane kutubwira bati sasa guhera uyu munsi mugiye kujya mwubahiriza ibyo tubabwiye. Ni mu byanga ntimuzarya, ni mu byanga ntimuzahinga, bati ni mu byanga ntabwo muzatura ku butaka bwacu, ni mu byanga ntimuzagura ntimuzagurisha, nta kintu muzaba mwemerewe gukora. Ikindi kandi turabafite, ubutaka ni ubw'abande se, nibo baburemye. Niyo mpamvu iyo turi kuvuga ngo indangamuntu y'ikoranabuhanga muyirindirimo imitego, bamwe bakavuga bati sha mugende, hari n'abanze izo dufite ubu ngubu. Ubwo ni ubuyobe. Birashoboka ko wabyita ubuyobe uyu munsi, ariko umunsi uzaba wamaze kubijyamo uzabona ingaruka zabyo, kuko hari inzira zizahita zifunga nawe ubibone ko zifunze, uvuga uti nta kundi namaze kwinjiramo, nyine ngomba gukurikiza ibyo bansaba byose.
nuko nguko niko isi ishaka ko abantu babaho. Reka dusoze, turasoreza rero ku ijambo ry'Imana riri mu Galatiya ibice 6:14, kuko hari benshi bamara kumva ibi ngibi bakibaza bati se Mana yanjye ibi bintu koko tuzabicika? Muhumure, tuzabicika, ntacyo bizadutwara. Iri terabwoba ryose Satani abazana riba rishaka kutwibagiza ko Yesu Kristo ubwe yavuze ati naho amarembo y'ikuzimu yafunguka, kandi yari abizi ko ayo marembo yose azafunguka, ati ntacyo azatwara itorero ryanjye. Torero muhumure, turarinzwe, kandi turinzwe n'ingabo zirusha ubwinshi n'imbaraga ingabo z'ab'iyi si. Intama za Kristo ziri mu kiganza cye, kandi ngo umwanzi ntabwo yabasha kuzivuvunuramo. Reba nyine Satani ari kuza ku muremyi we ngo ari gushaka gutwara intama ziri mu kiganza cye. Ntibishoboka. Ntabwo Satani yahangana n'Imana, ntabwo ikiremwa cyahangana n'umuremyi. Ibyo ntibibaho, ntibishoboka. Hari ibyo Imana yemera ko bibaho, nta kintu na kimwe Satani ashobora gukora Imana itemeye ko kibaho. Ndabizi ko hari abari bubyumve nabi, wenda ugahita uvuga uti ubwo si Imana ahubwo yo na Satani ubwo ntibari muri complot yo kutugambanira. Oya, ntabwo bari muri complot, kuko turabizi neza yuko Satani yatsinzwe kandi amaherezo ye ni ukurimbuka by'iteka, kandi irimbuka rye riregereje. Dukora iki rero? Turasoma ijambo ry'Imana riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya, ni ibice 6, turasoma umurongo wa 14 wonyine. Haragira hati ariko jyeweho sinkiratana ikindi keretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo, wateye ko iby'isi bimbera nk'ibibambwe, nanjye nkabera iby'isi nk'ubambwe. Amen. Pawulo ati sinkiratana ikindi. Ntabwo tukiratana amafaranga, nubwo wenda hari abayafite muri twe, ariko ntabwo akiri ikirato. Ntabwo tukiratana amashuri, nubwo wenda hari abayafite, ariko ntabwo akiri ikirato. Ntabwo tukiratana ibitabo twasomye, nubwo hari abasomye rwose amabiblioteki menshi, ariko icyo ntikikiri ikirato, kuko ibyo wasomye n'ubundi n'ibitekerezo by'abandi bantu nkawe. Ntabwo tukiratana uburanga, nubwo hari ababufite rwose beza, banaba abamisi, abandi bakaba abamista, ariko icyo ntikikiri ikirato. Ntabwo tukiratana icyubahiro, igitinyiro, ubwoko. Hari n'abiratana ngo amazuru, ngo uburebure, ngo ubugufi, ngo ibibuno, ngo amabere, ngo ibyo abantu biratana ni byinshi, urutonde ntiwarurangiza. Ariko ibyo byose ukubiyemo n'ibindi tutavuze byiza pe, Imana yahaye abantu ku isi bakabyidagaduramo, kandi ikabiha bose, abapagani n'abatari abapagani bose, ikabasunikira iti murye rwose, kuko igaburira inyoni n'ibisiga ntago yabura kugaburira abantu bayo, sibyo? Ibyo byose hari ababyiratana, ariko Pawulo yabwiye Abagalatiya ati ariko njyewe sinkiratana ikindi, ati keretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo, ngo kuko uwo musaraba ari wo wateye ko iby'isi bimbera ibibambwe, ngo kandi nanjye nkabibera nk'ubambwe. Ibyo by'isi ubundi biba bivugwa ntabwo ari ibi bidufasha kubaho gusa, nubwo nabyo ari ibyaha mu isi. Iby'isi biba bivugwa ni ibyaha. Utise hari umuntu wiratana ibyaha cyane rwose. Mu kiganiro kizakurikira nzababwira iyerekwa nagize kuri iki cyumweru, ku cyumweru uzumvamo iki kintu cyo kwiratana ibyaha, ukirata ibyaha, ukabyirata rwose, ukavuga uti dore nibyo bintunze, naguze ibi n'ibi, reba uburyo mbayeho, reba wowe ukuntu ubaye, ubundi waje. Nzababwira iryo yerekwa, reka ne kugira icyo ndivugaho aka kanya, ntafata umwanya muremure. Rero bene data, nta kindi kintu dukwiye kwiratana usibye umusaraba wa Kristo. Niba nta musaraba wa Kristo dufite, kandi uwo musaraba nyine ari nawo udutera kubona iby'isi nk'ibibambwiri, urabona ikintu kibambwe kiba cyakatiwe urwo gupfa, kiba gisigaje nyine kubora kikarangira, nta gaciro kiba gifite, kiba kivumye. Kandi ibyo by'isi nabyo byakureba bikabona tayari wewe warabambwe, ntago tugukeneye. Satani akakureba akavuga ati umva, uyu muntu namugenje kera, naramuteze byaranze, ku bwanjye ndi kumureba nkabona yarabambwe, ni ikivume mu maso yanjye. Satani akakwita ikivume. Burya Satani akwise ikivume ujye umenya ko uruhiriwe. Ikibazo nuko Imana yakwita ikivume yo ibyawe biba birangiye nyine, ubuciriweho iteka. Rero bene data, ntagiye muri byinshi, dukeneye gukizwa tukagera ku musaraba wa Kristo. Nibwo tuzajya tureba ibi by'isi byose abantu bari kwirukankiramo, n'abari barihanganye bari kudohoka, gahita avuga ati narihanganye nta kintu nigeze mbona, Mana naragukoreye ntacyo wanyituye. Abandi baguze amasambu, baguze amazu, barakize babayeho neza,
njyewe uhora ngukorera nta kintu ndageraho, dore abana banjye ntibanize neza, turi abakene tugiye gupfa, yewe ibyawe mbaye mbicumbitse, nunshaka uzongera umpamagare. akaba aragiye uwo. urumva nuko bari gucomokamo. Yesu yaravuze ati bizabatungura cyane mugiye kubona mukabona indaya n'abajura babatanze he mbinguni. Cyane rwose abantu benshi bazatangazwa no kubona babandi twajyaga duciraho iteka, babandi mujya mwigisha mutuka muvuma mwita ibivume, babatanze mu ijuru, kuko bo barizi ko ari abanyabyaha. Imana ishobora kubaha akanya rwose bakisubiramo, umwuka w'Imana akabatsinda akabemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka, bagahindukirira Kristo bakihana, bakajya mu ijuru nta n'imirimo bakoze nk'iyo wowe uri gukora ubu ngubu, ariko umutima wawe wuzuyemo kwishyira hejuru no kwigira umwere. Mu gitondo mbere yo kujya gupagasa nagize umugisha ngo ku ijambo muri Luka ibice 15 umurongo wa 7 mpise ndyibuka. Riravuga ngo ndababwira yuko mu ijuru bazishimira batyo umunyabyaha umwe wihannye kumurutisha abakiranuka 99 badakwiriye kwihana cyangwa se badashaka kwihana. Bazwi nk'abakiranutsi ariko babumva baragezeyo, ahubwo birirwa baca imanza. Imana igitubabarira. Uzi imbere y'abantu aho kubabwira Kristo ukabibwira, ukirirwa wirata icyo utari cyo. Uwibwira ko hari icyo yamenye ndetse akigira nk'aho ari we babanza gucaho ngo bagere kuri Kristo. Uribeshya cyane, nta kintu uramenya mu byo wari ukwiye kumenya kuko ubwenge bw'isi ntabwo Imana yashatse yuko ari bwo umuntu anyuramo ngo amenye Imana, ahubwo Imana yatoranyije abaswa. Abaswa mu by'isi babandi ureba ukabita ibicucu ngo ni injiji ngo ni ibigoryi. Sigaye numva abarokore batukana ku mugaragaro ngo na Yesu ngo yarabivuze ngo na Yohana. Ngiye nkakubaza nturi Yesu uri Yohana? Mureke gutukana, muvuge amagambo meza, uko ubishoboye uvuga ijambo ryiza rihesha abandi umugisha. Niba ari ukumuvana mu byaha hari uburyo bwinshi wamubwiriza utamututse. Sinzi ngiye nta hantu nigeze mbona igitutsi kivuga ubutumwa ntaho. Reka nsoreze ahangaha bene data. Gusa icyo navuga nsoza nuko Bill Gates atari Imana, nta nubwo ari marayika wavuye mu ijuru, ahubwo tubizi neza yuko ari umwe mu bakozi ba Satani babyerura. Ntabwo ari we tumenyeraho amakuru y'ijuru cyangwa se ibyenda kuba, ahubwo twifitiye umuremyi wacu utajya na rimwe aduhisha ibigiye kuba. Uwo niwe wo kwizerwa ibihe byose, Uwiteka Imana yacu. N'ubu butumwa nashakaga kubagezaho bujyanye n'iri koranabuhanga rya telefone rigiye kwinjizwa mu mubiri rikazahuriramo n'indangamuntu n'amafaranga. Ibyo byose biri kujya mu mubiri. Ejo bundi uzajya kumva wumve byabaye rusange ku isi yose, abantu babigiyemo rwose, ndetse n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe babigemo, n'abana bawe bahatirwe kubijyamo, usigare uri wenyine nk'agati mu nyanja. Ariko humura, Yesu arakuzi. Muhamye, ntuzamwihakane. Wibuke ko uzihakana Yesu mu maso y'abantu nawe azamwihakana imbere y'Imana n'abamarayika. Mugira amahoro ya Kristo. Ikiganiro nakagaruka. Uwiteka nakomeza kudutiza ubuzima. Mukomere, turi hafi gutaha. Shalom. Iminsi yageze ubwo umukwe agiye kugaruka gucyura umugeni. Arahirwa azasanga yiteguye, ndetse itabaza rye ryaka ririmo n'amavuta. Iminsi yageze n'ukuri, iminsi yageze n'ukuri, torero nimwitegure. Mbega akaga bagiye guhura nako bazasigwa n'umuzuko wa mbere. Iminsi yageze n'ukuri, iminsi yageze n'ukuri, torero nimwitegure. None kw'ibimenyetso bigaragaza kugaruka kwa Yesu tubirimo, dukomeze kuryoherwa n'ibitubohera muri iyi si. Imana ivuge tutabizi, torero ritahego Yesu araje, kuki nasigara? Maze Imana ivuge itorero ritahe, dore Yesu araje, kuki nasigara?